waba arimo ari umuryango wanjye yamfasha akaduhuza nayo afoto ya papa kugira ngo hanyuma Nadine uretse iriya foto hari ikindi kintu wabuze cyagufasha kugera ku babyeyi nk'amazina yabo naho bari batuye amazina papa nyine ifoto yaho twagira Justin yitwa twagira Justin mama ntabwo uzi amazina mama ntabwo nzi amazina nta nubwo uzi niba ababyeyi ufite abandi bavandimwe aya ntabwo mbizi ikintu bambwiye ko bankuye i Butare kwitaba umva ku myaka 9 navuye i Butare ntabwo nari nzi ngo naha ntabwo nigeze nshaka gukurikirana rero uwo mwana nkimara kubimubwira yabaye nk'ukanyorera kuri visite baramusuye umva abana bose visite bayihanze amaso rero namukurikiye ahita ambwira ngo ariko ubundi wowe niba udafite ababyeyi wajya ubwana bagufashaka gusura Shuti za Freemax TV ndabasuje kandi nizere ko mumeze neza mu bice bitandukanye muherereyemo muri kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur. Uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi igakomeye ari nako dukomeje kugenda dukora nkomeza kubitsa gukora subscribe kugira ngo ibyo dukora mukomeze kugenda mubikurikira kandi bibagiraho neza. Uyu munsi ndi kumwe n'umwana w'umukobwa ukiri muto hano iruhande rwanjye. Ni umwana ufite ikibazo gikomeye cyane aho uko mubona uku nguku imyaka agejejemo sinyizi neza ariko ntarigera amenya ngo akomoka he ntazi ababyeyi bamubyaye yisanze ari mukuru atazi neza ko aho aba atari bo ababyeyi be ariko turi kumwe ibyo agiye kutufasha agiye kudusangiza anifuza ko uwabasha kumenya umubyeyi we cyangwa se ufite ubundi buryo yamufasha kugira ngo abashe kumenya inkomoko ye yabimufashamo akabasha nawe kumenya aho akomoka ndetse n'ababyeyi be ndetse n'umuryango we mugari muri rusange. Wiriwe neza? Mwiriwe. Amakuru yawe? Ni meza. Natangira wibwira ugukurikiye. Okay. Nitwa Uwiringiyimana Nadine. Ndi umukobwa. Nadine ufite imyaka ingahe? 26. Makumyabiri n'itandatu utazi ababyeyi ubyumva gute ubyakira? Iyo ukibimenya birakugora kubyakira kubera ko nyine uba wumva ugira ubaje n'ukuntu ariko nyine uko ugenda ubana nabo keretse iyo wagize ibyago nyine ukaba wajya mu muryango ugufata nabi cyangwa utakwitaho ubona nyine ugutandukanya n'abandi bana babo ariko njyewe nagize amahirwe njya mu muryango unyakira umuryango wanjye wari abakene ariko ukanyakira uko bari nanjye ndabyakira nkurira mu bukene bwabo turakurana nta kibazo bakwitaho bakaguha icyo umwana akenera bakaguha urukundo umwana akenera ku babyeyi byose nta kintu nabashinja icyo bari bafite barakimpaye nta kintu nabashinja cyane ko abenshi ntabwo bigeze bamenya ko ntari n'uwabo nanjye narakuze nyine wenda nk'abana ukabyumva babijujura ariko ntabwo nemeraga ko ari byo navuga oya kubera uburyo ki nabonaga banyitaho barankundaga hanyuma tubwire tunyire muri make wakuze ute wamenye gute udafite ababyeyi tunyiremo muri make uko byagenda njyewe nakuriye mu kigo bita ni Nyampinga kiri Butare nyuma nza gufatwa n'ikigo cy'imfubyi nza gufatwa n'umuryango uri mu karere ka Kamonyi bamfata urandera na muri icyo gihe nyine kubera bamfashe ndi umwana umva ntabwo bari guhita bafata umwana mutoya ngo bamubwire ngo aha ngaha ho ntabwo ari iwanyu oya mana narakuze ariko ngeze senior 5 nibwo nabimenye ku byaturutse ku kibazo cya Minerva ndabyibuka nigaga ku Mugina muri Saint Ignace niho nigaga byaturutse ku kibazo cya Minervale nyine ubwo naho nabimenye nyine urumva nk'umuryango abantu babaho ubushobozi bukagera bukaba bukeya nisanze nyine nabubuze master amfasha kwishyura ishuri master yamfashije kwishyura ishuri akomeza aranyishyurira
ni naho nyine nabashije kumenya byinshi kuri njyewe. Ni master wabikubwiye, ninde wakubwiye ukuri ukamenya neza ko utari ufite ababyeyi, ukamenya uko kuri kose uri kutubwira? Ni mukecuru. Ni we wabimbwiye. Icyo gihe yakubwiye ate, yabikubwiye ute, wabyakiriye? Birumva yaje kugira ikibazo cy'uburwayi ararwara, nyine ko hari n'undi mwana twigaga turi babiri, twari abakobwa babiri, ariko wowe yari uwabo, noneho bibura gice nyine barareba bakavuga se Nadine turimukuremo, kubera nigaga mu kigo kishyuraga amafaranga menshi, kishyuraga 100,000. Noneho hari bino bigo bya Nine byari byaraje bashatse kwinjira muri Nine, mukecuru akabyanga kuvuga oya. Nyine nanjye simbyumve, nyine numva umwana kumukura muri interna ukamubwira ngo ugiye kumushyira muri basic, byabaye ikibazo nyine. Nyine sinabyumva neza, umukecuru ageze aho ambwiza ukuri, aranyicaza arambwira ati mwana wanjye subabare kuba ubona mukuru wawe yagiye ku ishuri, wowe ukiri hano mu rugo, ibintu byose urumva yari anarwaye, ntabwo nari kuzamenya ukuri. Arabimbwira anyereka n'ifoto ya papa wanjye, urumva nakuze aho ngaho nzi ngo ni mu rugo iwacu. Ntabwo byigeze bimbabaza cyane, kubera ko nyine nabyibajijeho icyo gihe, nabyibajijeho njya no ku ishuri, bingiraho ikibazo ku ishuri mu myigire, byangizeho ikibazo, amafaranga y'ishuri aranabura, naho rikabonekeye master yemeye kunyishyurira. Kubitekerezaho nyine nkajya mbitekereza nkumva simbyumva neza, byangizeho ikibazo. Wagiraga bari kukubeshya, waketse inomaje impamvu yatinze kubikubwira icyo gihe mwagiranye ikiganiro kimeze gute? Urabyumva bamfata aho twari dutuye, ntabwo ariho twagumye ngo duture, twarimutse tujya gutura ahandi hantu. Urumva numvaga ko ndi uwawe, kuko iyo urebye n'umwana wabo wundi turi mu kigero kimwe turakura, numvaga ko ndi uwabo. Rero kugufata uri umuntu igasinafo aba azi ubwenge, byarangoye kubyumva nyine. Nkumva nono nasubiye muri vakanse numva mfite ipfunwe nyine, havuga se kubera iki cyangwa barambeshye, ariko nyine sinabigira ibintu birebire, ntabwo nigeze nkomeza ibintu, narabyakiriye. N'abanyeshuri twiganaga benshi si babimenye, keretse icyo gihe master niwe wabimenye, kuko niwe wamfashije kugumya kwiga. Ntabwo wamubajije wenda impamvu yatinze kubikubwira bikarinda bigira icyo gihe, wenda havutse n'ako kabazo akaba ari bwo ahita akubwira ukuri kose? Urumva iyo umuntu ari muri iriya myaka ya siniyafo aba ari umwadoresa, kenshi nyine hari ukuntu nyine ugira reagisiyo, ariko iyo uri umwana wakuze utojwe umuco cyane, umukecuru yasengaga nyine natwe yadutoje ikinyabupfura, ntabwo nawe guhita mpubuka ngo mubwire nabi. Nabyakiriye mwereka ko nta kibazo, ndavuga n'ubundi niwe mubyeyi wanjye, nta ibyo ntacyo bivuze, wowe wandeze ukankuza ukangeza aha ngaha niwe mubyeyi wanjye. Kuko abantu benshi cyane ntabwo ndakeka na n'ubu harimo abantu benshi batabizi nyine, bambona bakavuga Nadine na n'uwo hariya nyine batabizi, ntabwo rero yambikiye ibanga, ntabwo yigeze ajya kubivuga ngo abishyire hanze cyangwa ngo abisakuze oya. Hanyuma yagutwaye ufite imyaka ingahe agukura muri cya kigo cya Nyampinga? Ndi mu myaka 8-9. Ko we baza kumfata mu kigo bambwiye ko bari barambuze ariko ndi uwabo. Icyo gihe bakubwiye ko wari umwana wabo bakakubura, ari impamvu baje kukureba? Bambwiye ko ndi uwabo nyine baje kundeba. Ubuyobozi bwa Nyampinga bwo nta kintu bwakubwiye? Ntabwo wari uzi kuri imfubyi? Buriya iyo bagufata mu kigo hari ibyo bagusanganye, n'ibyo baba bazi, niyo makuru menshi baba bazi aho ngaho. Ikintu bambwiye ko bankuye i Butare kwitaba. Umva ku myaka 9 navuye i Butare, ntabwo nari nzi ngo naha, ntabwo nigeze nshaka gukurikirana, usibye kuba nyuma yaho narasubiyeyo nkajya kubasura, gusura nyine nk'umuntu usura abana b'imfubyi. Ariko nagezeyo bambwira ko n'umubikira wabashije kumfata aho ngaho we atagihari, kuko nasubiyeyo ndi mukuru, mba nabimenye ngeze mu wa 4, imenya amakuru neza
nasubiyeyo niga mu wa gatanu ngire ngo nibwo nasubiyeyo. Hanyuma ukurikije amakuru wenda wahawe bagutoragura kwitaba hari nka ryari icyo gihe bagutoragura? Nawe mbeshye ntabwo nzi ngo ni iki gihe n'iki ngiye kintu nabwiye nyine nabwe nisanze mu kigo nyuma nyine nza mu muryango kubera ko umuryango wanjye nta kintu wanyumaga ntabwo nigeze njya kubananiza mbabaza ibintu byinshi ngo se ngo byagenze bite ahubwo nyine nyuma amaze kuba mukuru umaze gusoza ishuri nibwo numvishe nyine ko ari ngombwa kubona umuryango ndavuga se si bishoboka ko haba hariho nk'umuntu ushobora kuba anzi cyangwa nduwe bite wenda ni inkuru nabonye hari inkuru nabonye ivuga ku mubyeyi wabuze umwana w'umukobwa ari kwerekana agafoto kiwe nanjye birankurura byese binkora ubundi ntago abantu benshi ntago bari babizi na benshi cyane nyine bambonaga gutyo wabimenyaga ni wa muntu w'inshuti yanjye w'inkora mutima niwe muntu wari ubizi hanyuma icyo gihe bagutoragura wari wenyine basanze uri aho ngaho wenyine nta n'undi muntu mukuru hari nta n'undi babaza amakuru yawe ku buryo bamenya ngo byagenze gute bagutaye se watakaye byagenze urumva ibigaragara bamfashe ndi umwana bishoboke ko naraga byibuka icyo gihe bagufata ntabwo mbizi pe byo ikintu namenya ni ukumenya ngo Nadine umaze kugera muri uyu muryango witwaye gute kandi umuryango nari ngezemo bambwiye ko ndi uwabo bari barambuze ntabwo rero nari kuba ubwo twishime tuvuga twahuye umwana yahuye n'umubyeyi wabo ntabwo nari nzi ibyo byose ariko baranakwishimiye cyane ubona ko koko baranishimiye barambwira dore mukuru wawe nkora tunzi ni mukuru wanjye ariko n'ubundi ni mukuru wanjye kubera ko nyine ashobora kuba ataba mukuru wawe mu mubiri ariko twarakuranye igihe kinini imyaka myinshi yiswe mukuru wanjye nanjye ariko nzi n'ubu ariko niko biri n'ubu ni mukuru wanjye ni umuryango wanjye wenda icyo ndi gushaka ni umuryango wanjye wo mu maraso ariko n'ubundi ni umuryango wanjye mba hanyuma nyuma y'uko ako kantu gaciyemo bakakubwiza ukuri hakazamo wenda n'ibyo bibazo bya Minerval ukuntu muri famiye cyangwa muri uwo muryango mwakomeje kubana gute imibanire yawe n'ababyeyi bawe yari imeze gute urumva ukuntu nafashwe yari umumama yari afite umwana umwe w'umukobwa nyine ntambarira aba abantu benshi ngo baraburana baragenda batandukana noneho njyewe nafashwe nyuma uwamfashe ni umukecuru amfata ariko yabanaga icyo gihe n'umukobwa we waje afite uwo mwana nyuma rero twaje kwimuka turimuka nimutse njyana n'uwo mumama wari ufite umwana umwe aho twimukiye hari ku mugabo we we bwite twagezeyo nyine avuga ati ni uwanyu ni uwacu noneho muri uko kwiga tugeze mu wakara nabo ntabwo uwo muryango ntabwo wabyumvaga neza uwo twari tugiyemo bavuga se umugabo wa hano yabyaye umwana wa kabiri ryari kubera nyine bari bagarutse muri 1976 aribwo ngo abantu batahotse nge ntabwo mbizi ayo mateka y'icyo gihe nyine bavuze ati umwana yavutse muri icyo gihe kubera abantu benshi bari baratatanye barabyakira ariko umugabo waho ngaho yari yarapfuye we rero muri byabaye kuba intambara umuryango uranga ariko uwo mukecuru aravuga ati ni uwanyu noneho nyine igihe kiragera muri uko kwiga ngeze senior 4 umva uwo ngo niwe wanyishyuriraga umukecuru we yari yarasigaye aho yabaga senior 4 amafaranga yaje kubura nyine umukecuru yafatanyaga n'uwo mumama kunyishyurira amafaranga abuze biba ngombwa ko bambwira kujya kwiga muri ano mashuri y'igataha muri 9 birananira ntabwo nabyumvishe ndavuga ndatera urusaku n'ibiki na mukecuru nawe akabyanga kubera icyo umwana ashobora kujya kwiga ataha undi wamujyanye muri interine rero umukecuru n'amarangamutima kuko yari anarwaye icyo gihe ndabyibuka nibwo guhita bimbwira ati mwana wanjye ihangane buriya impamvu ubibona uriya mukuru wawe ari kujya ku ishuri wowe bakaba bakubwira kujya muri 9 na sukuru umuswa namurushaga amanota sukuru umuswa ni ukubera ibi n'ibi
ihangane wowe ugende aho barimo kugushyira wigaho humura bizacamo nyuma kuva ubwo ngubwo none imibandire yanyu mu muryango ikomeje kugendera ikibazo cyari minerivare ikibazo ni minerivare ntago cyari ikibazo cy'imibanire minerivare niyo yari ikibazo ntago kubana ntago byari ikibazo noneho nawe urumva ibyo ari byo byose buriya iyo umubyeyi hari ukuntu ubigenza wumva umwana wawe rero nyuma yo kugira ngo mbone ubufasha bwa padiri anyishyurire ntago byigeze byongera guteza ikibazo nyine twaragumanye ariko nyine urumva nahise ngira ipfunwe ry'uko nabimenye ndabyibuka ku ishuri byangizeho ikibazo nagiye abana twiganaga nibo babizi nagiye dutangiye igihembwe birananira kwiga birananira ngeze aho ku manywa mfata bage mfata na valise mbwira padi ati ndatashye ese kubera iki ndatashye ndumva kwiga mbihaze iyo story n'abantu bose bize ku ishuri barayizi nyine numvaga kubera iki sinzi ibyarikoze nta kintu nari narabuze mu by'ukuri n'icyo kibazo cyari cyagaragayeho ntabwo cyari ikibazo kirekire ku buryo yari yabonetse ko masta yari yemeye kunyishyurira ariko nyine numva ngize ipfunwe ndavuga se koko ni uko burya njya ku ishuri yo kubera kubitekerezaho cyane nyine ngeze aho numva ndavuga oya nta mpamvu ubu zo kwiga reka ngende njye hanze nshake amafaranga nimba umukire niyo mitekereze nayo mfite nimba umukire nzabona umuryango wanjye nsohoka gutyo nyine masta yarampendahenda birumvikana ko icyo gihe wari wananiwe kwiyakira byaje kugeraho none uri wumva uriyakiriye ntabwo byangoye kubera ko nize mu bigo by'abapadiri ntabwo nigeze bingora kwiyakira oya hari abana benshi b'inshuti zanjye nanagiraga udukosa twinshi ku ishuri noneho nabona nyine ukuntu padiri ari kunyihanganira noneho nyine ndavuga aho ariko ubundi bintwaye iki amateka yawe yarabimenye yanavugana na mukecuru ndabyakira ariko uwo mwaka wangize ingaruka narasibiye kandi nari nsanzwe ndi umuhanga pe masta nabibona ariko byangizeho ingaruka birananira ndasibira wari wanabivuze nyine ko ukimara kubimenya byaragushegeshe kwiyakira birakunanira nta zindi ngaruka byagiye biguteza mu buzima kwiheba n'ibindi n'izindi zitandukanye zikaba zatuma hari n'ibindi wenda utabasha kugeraho cyangwa se ujyamo bitewe n'ibyo bibazo wahuye nabyo oya ntabwo nigeze wenda nicira urubanza kubera ko ubuzima twabanyemo nta kintu bigeze banyuma bagifite n'ako kabazo kari kajemo ni uko ngira ngo hari n'uko njyewe nigaga ku kigo gihenze kurusha uwo mukuru wanjye ntabwo byari ukubera kunyanga cyangwa kugira ukundi ntabwo navuga wenda ngo byangizeho ikibazo kirekire ahubwo ngewe ikibazo nishyizemo nibyaha nibyo kuvuga se ubu koko nonese ubu ababyeyi banjye ni abahe noneho urabizi iyo umuntu ari umwadoresa nyine aba ashaka kumenya ukuri kose ibimuvugwaho ibintu nk'ibyo ngibyo hanyuma kuri ubu ngubu ntuzi ngo mvuka aha ntuzi aho umwarimu utuye ntuzi n'amazina y'ababyeyi urumva ufite icyizere ko bizashoboka ukaba wabasha kumenya umuryango wawe ifoto yo mfite ifoto ya papa niyo bansanganye icyo shuri yambwiye ko aribyo bamuhaye nyine mu byo bamubwiye n'ifoto irimo ifoto ya papa yanditseho amazina ye nicyo kintu cyonyine mfite amazina papa ari ku ifoto urumva niyo mpamvu nyine nahise mvuganira reka nshakishe umuntu abantu barahura kwa social media igira ahantu henshi twebwe tutabasha kugera iratuma wabyumva cyangwa wambona iyi nkuru ishobora no kugera ku muntu wenda wabuze umwana muri icyo gihe akaba twahura nta wamenya ibintu byose birashoboka mfite icyizere akubwira niyo nabwo bidakunze urabohoka ku mutima ubaho uvuga ati ntaba hari nyine ariko ubu bwo wicira urubanza ukavuga ati nyamara wasanga naranze gushaka umuryango wanjye wenda bahari kuko wenda buriya umwana ageze mu kigo bamuhinduriye amazina wenda bo bakaba banshakisha
ntabizi bavuga amazina adahuye na yanjye ariko njyewe uzi amazina yabo bwite nkaba naracecetse simbashakishe kandi nyamara bahari hari amakuru ufite ko warahindura amazina yo waje witwa atariyo ugifite nayo nzi ni ukubitekereza hanyuma nubabona tuvuga ko uzaba wababonye uzabigenza mva nyine urumva ibitangaza byose uko bibaho buri muntu aba afite imitwaro miremire umuntu agira imitwaro miremire cyane kuko byanze bikunze umwana ufite ababyeyi inzoza aba afite nizo n'umwana udafite ababyeyi aba afite ariko ntabwo zigera ku ntego kimwe kuko wenda urumva umuntu ufite ababyeyi agira uburyo bamufasha bamusapotinga ariko umuntu udafite ababyeyi hari n'ibyo agira nyine akavuga reka niye kurushya abantu b'abandi nyine ugahora uvuga ati reka ibi ngibi ne kubyinjiramo kuko urumva narangije secondaire ndavuga ni ntabwo byabura kukugera ndavuga nayo reka ngende nshaka amafaranga nshaka ubuzima umva niba padi yaranyishyuriye muri secondaire numvaga nshaka kwiga kaminuza kandi kaminuza zirahenda ntabwo nari kumubwira ngo nayo ngo yinyishyurire hanyuma mbere y'uyu munsi hari ikindi gihe waragerageje wenda gushakisha ababyeyi wenda binanyuze mu nzego z'ibanze no mu bundi buyobozi ngo urebe ko wabasha kubamenya narabihishaga benshi bizanabatungura narabihishaga nyine numvaga ko kwitwa imfubyi nyine atari ikintu cyiza numvaga nyine bisebetse havuga se nkabitekereza umuntu azajya ansuzugura kubera ko azi ko nta wundi muntu nyine wakamfashije nyine wumva bazajya bamuhotera nkabihisha uhitamo kwicecekera n'abana ku ishuri hari igihe nafataga nk'umwana w'inshuti yanjye nkamubwira ngo we nkimara kubimenya nkamubwira uzi ko nta babyeyi ngira ndabyibuka nabibwiye umwana w'umukobwa twiganaga nkamubwira uzi ko nta babyeyi ngira abizi rero amafuti yo muri enterina maze kubimubwira hashize nk'igihembwe sinzi akantu twapfuye arabinyurira nabinyuriye nyine hari kuri visite abandi barabasura njye nari namenyereye ariko ntabwo mu rugo bari abantu bafite amafaranga ngo bavuge wenda kuba barabonaga ishuri nkagenda nkajya ku ishuri numvaga binyuze ibyo gutekereza ngo visite abantu bansuye ngo byageze gute yange sinjya najyaga mbitekereza rero uwo mwana nkimara kubimubwira yabaye nk'ukanyorera kuri visite baramusuye urumva abana bose visite bayihanze amaso nanjye ndambara ngo uyu munsi bari busura abantu njye natahaga ubukwe bw'abandi abandi nyine niho nataha rero namukurikira ahita ambwira ngo ariko ubundi wowe niba udafite ababyeyi wajya ubwana bagufashaka gusura numva nkoze mu mutwe nyine icyo gihe wahise urushaho kubigira ibanga nahise mbishaho kubigira ibanga ariko igihe kiragera ukumva ukeneye kuvuga hari ugeraho ukumva ukeneye ubufasha wenda ukavuga ubufasha ntabwo ari amafaranga gusa n'ibitekerezo nyine ukumva nyine ukeneye umuntu n'umutima ukakurya ukavuga se kubera iki Imana ishobora kuzanshinja yuko ntashatse umuryango wanjye kandi nari ndiho nyine gutya n'ibyari wafashe noneho umwanzuro ukavuga uti byanze bikunze ndabohotse kandi nshaka umuryango basimenye ko hari n'uwabakiriho cyangwa se hari n'uwamenye n'ibyari urumva narangije kwiga njya mu gisirikare nagiyeho mu gisirikare si byampira kumva nyine ngo papa yari umusirikare nanjye byankoze ku mutima ndangije kwiga ndavuga nanjye reka nigire mu gisirikare numvaga mu rugo nyine nanjye nzabashimisha nk'uko bandeze ndareka nshaka amafaranga nanjye ne kuzababera ikirumbo nzabiture nyine nahise mera nk'umuntu uri kubamo ideni ndabwira kuva baranguye mu kigo cy'imfubyi bakandera ni impano idasanzwe kuko hari ababikuriramo bakarinda bakuru ndavuga reka nshaka amafaranga njya mu gisirikare nza kuvunika ndataha nyine nkajya nivuza rero narwariye i Kanombe ndarwara cyane ndabyibuka nari ndembye
mama aza kundeba ukuntu nari meze nyine uko amfitiye impuhwe se ndavuga amfitiye impuhwe zimeze gutya kandi wenda bimwe bavuga ngo atarangiriye kugisa ubu none nyine nkajya mbitekereza yaba ari mama wa nyawe nabona n'abandi babyeyi ukuntu baje kureba abana yavuga ni ariko ubundi njyewe uwazashaka umuryango sinabiha umwanya munini cyane ngeze hanze rero nanjye wenda wagustragoringa n'ubuzima nibwo numvishe ko nyine hagomba kubaho mama wa nyawe kubera ko hari igihe ugishaho umuntu inama cyane cyane umubyeyi cyangwa umuntu wo mu muryango urumva bari batuye mu ntara nyine umva nkeneye kuba mu mujyi wa Kigali kugira ngo nshake ubuzima hari ibintu nari ndi gukora ni cyber cafe naye nabonye amafaranga makeya urumva twaratashye baduha amafaranga makeya agahereka muri cyber cafe ariko numva mfite umutima wo kutajya kuvuga wenda ngo ndibana ndavuga se ndabaye umva hari abantu bari abo muri iyo famiye ndavuga se twabana umugabo wawe arambwira ngo hoya umvisha avuze hoya byarambabaje ndavuga se ndajya kwibana nyine kubera no kutamenyera Kigali no ndavuga ntabwo nabishobora kwibana naje mfata umumama umwe ndamuganiriza arambwira nta kibazo ngo ino twibanire uzajya umfasha ntabwo nari muzi nyine nagiye ndavuga reka nshaka ubuzima ndashaka akazi nabivuze mu mvugo nabwira ndashaka akazi ko mu rugo ariko nifitiye ibyo bintu byanjye mvuga ngo nzakora nyine umumama ntabwo yabyanze ariko nanjye nari nabibonye ko agenda byuka agenda urwego rwaramfashije nawe umaze n'igihe twarabanye nkajya bakajya bajya ku kazi hari abantu babiri ntabwo bamfashe ngo bahite bambwira ngo ubaye umukozi bahise avuga ati oya uracyari nyine hari ukuntu uba ugaragara nk'umwana uracyari umwana ngwino ariko sinari umwana cyane ndakeka n'undi abakozi benshi niko baba bangana ahubwo wenda niya mahirwe y'umuntu nyine twaragiye turabana bakajya bajya ku kazi barambwira ati wowe ntacyo zigumira hano ugira ubwoba bakajya ku kazi urumva hari n'undi mukobwa nanjye nkigira ku muhima kwikorera ibyo abantu benshi banzi mu muhima nyine babonaga Nadine ntabwo bazi byinshi byanjye urumva nabo bazakubona bibaza ukuntu ibyo batari babizi benshi ubundi iyi nkuru yatunguye benshi iriya yabanje kunyura kuri iriya radiyo yindi TV yindi byarabatunguye kwamaze Senadine ibi ni byo abwira nyine umuntu ni mugari buriya buri muntu wese afite amabanga yiwe ariko igihe cyari iki kugira ngo abantu benshi bamenye ukuri hanyuma ubundi nsubiye inyuma kamera nibagiye kukubaza wa mumama aza kukureba yaje kukureba asanzwe akuzi yaraje guhitamo mu bandi byagenze kutagukura ankwiye mu kigo uko nyine urumva njyewe bamfashe bambwira yuko nari umwana wabo babuze ntagiye nyine ndishima numva ko nabonye umuryango wanjye wamubajije impamvu yuko bananyaduse nye barambwiye umwana wanjye nari nawukuze nyuma ntiwamubajije se kuki cyagiye waje kundebuka ukambwira ko ndi umwana wanjye umukecuru abimbwira umukecuru yari arwaye yaje no kugira ibyago akafeje undi nagiye kinini giciye yitabye impano ariko icyo gihe yari arwaye ntabwo nigeze ngira umutima rwose wo kumubaza ibintu byinshi ko umva byanze bikunze navuganaga n'abandi bana bakuriye aho ngaho nahise mbifata nk'ibintu biri aho ngaho ahubwo nkababwira ntimukabivuge ntimukabigisakuze n'uwo mumama twabonaga ntabwo yashakaga ko abantu bamenya ngo Nadine ngo gushya na gushya ntabwo yabishakaga hanyuma dusoza noneho ni iki wasaba cyangwa se wabwira abadukurikiye muri aka kanya wenda ntushobora kuzabona tukabona hari icyo yagufasha mu kugufasha kugera ku muryango ikintu nabwira abantu buriya umuryango ni mwiza ugira ibintu byinshi ufasha kubera ko hari inzozi z'umuntu ziba zarapfukiranywe nkanjye urumva nashakaga kwiga ndijyamo minerivari irabura muri kaminuza nigaga mu wa mbere minerivari irabura ndahagarika nyine ndagumya ndasitaragoringa ubuzima buba b'imbere ibintu bitoroshye urumva rero
ikintu wenda navuga nk'abankurikiye byanze bikunze ibi ngibi bizarebwa n'abantu benshi umuntu ushobora kuba hari kandi y'abantu hari abantu bashobora kuba barabuze umwana hari abantu bashobora kuba bavuga ati kwa runaka babuze umwana nago bya naga amakuru yabo uwamenya umuryango wanjye yamfashe nyine akaduhuza cyangwa waba arimo ari umuryango wanjye yamfashe akaduhuza nayo afoto ya papa kugira ngo azakubwire hanyuma Nadine hari akantu uretse iriya foto hari ikindi kintu waba uzi cyagufasha kugera ku babyeyi nk'amazina yabo naho bari batuye amazina papa nyine ifoto iriho twagira Justin niko twagira Justin mama ntabwo uzi amazina mama ntabwo nzi amazina ifoto nayo ntazi ifoto ndayifite ya mama nta nubwo uzi niba ababyeyi ufite abandi bavandimwe ntabwo mbizi hanyuma noneho dusoza watanga nka nimero ya telefone kuburyo hagize umuntu uramutse yabonye ifoto ya papa akamumenya cyangwa andi makuru yakumva nawe akaba yayaguhera nyine umuntu wagira inyunganizi cyangwa ufite ikintu yambwira yampamagara cyangwa akanyandikira kuri WhatsApp nimero 078-049-76-78 urakoze cyane kandi mahirwe masa twizere ko bizakunda nshuti za Freemax TV dusoreza n'ikiganiro twagiranaga na Nadine kuko mwabyumvishe rero arimo ararangisha umuryango we yagaragaje ifoto ya papa we ndetse n'amazina ya papa we kugira ngo uwazabasha kumenya uwo mubyeyi nyabona uzabasha kubona muzi azagire icyo amufasha arebe ko yabasha guhura n'umuryango wiwe kandi tubashimira mwese bana natwe umunsi ku wundi tubashimira uburyo mutwereka ko ibyo tubagezaho mubikurikirana mwari kumwe na Ngabo Jean Pasteur